Banyarwandakazi inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba turabasuhuje. Turi kwa kabiri tariki 27 ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2020. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga bizatubireba mukakigezweho nanjye Jeanne Pomisene mpora musanga. Inshuti muteze amatwi, tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo kwamagana amabi n'amahano yose abera mu muryango nyarwanda. Bityo rero tubasabe kuba banyuzwe n'ibiganiro byacu, mukomeze mubishishikarize bagenzi banyu, ndetse tunabasabe mukomeze mutange ibitekerezo kuri email yacu moranepo@gmail.com, ari nako abatari bakora subscribe mukomeza kuyikora kugira ngo turusheho kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro. Inshuti muduteze amatwi, kuri uyu wa kabiri rero tugiye kuganira ku ngingo ebyiri gusa. Ingingo imwe ireba Kiliziya Gatulika, indi ndetse ikareba urubanza rwa Paul Rusesabagina. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti muduteze amatwi, nk'uko mwese mwabibonye ku munsi w'ejo ku cyumweru, Papa Francis yagize Musenyeri Kambanda umukardinali wa mbere mu mateka y'u Rwanda, mu mateka kandi ya Kiliziya Gatulika. Ibi ngibi rero byatumye dutegura ikiganiro kivuga ngo ubutegetsi bwa RPF buranze bubaye bashimira mwiriro. Nyuma yuko Papa agize Musenyeri Kambanda umukardinali, mu by'ukuri byakiranywe ibyishimo cyane na leta iyobowe na RPF Inkotanyi, mu byishimo byinshi cyane ku binyamakuru byose, ku maradiyo yose, za message kuri Twitter, mbese n'ibirori. Ariko umuntu ahita yibaza ikibazo kivuga ngo mbese birahindura iki ku mateka ya Kiliziya Gatulika mu Rwanda? Birahindura iki uko Kiliziya Gatulika ifashwe, uko Kiliziya Gatulika ifashwe n'ubutegetsi bwa RPF? Banyarwanda, Banyarwandakazi, Kiliziya Gatulika ni nk'umubyeyi w'abanyarwanda hafi ya bose, kuko n'abatakirimo bagiye bahinduranya bakajya mu yandi madini, bose bavukiye muri Kiliziya Gatulika. Bagiye bahindura rero, bityo wenda n'abana babavutseho bagasanga bakisanga muri ayo matorero mashya, bituma wenda ayo matorero nayo agenda agira abayoboke. Ariko ubundi muri rusange Kiliziya Gatulika n'umuryango w'abanyarwanda hafi ya bose, ku buryo abatarayinyuzemo cyangwa se abatari abayoboke bayo ari bake cyane. Kiliziya Gatulika ni rimwe mu matorero yakoze umurimo ukomeye cyane w'ivugabutumwa mu Rwanda, ishishikariza abanyarwanda benshi kuyoboka inzira y'ubukirisitu. Kiliziya Gatulika yigishije urukundo n'amahoro, Kiliziya Gatulika yigishije umubano mu bantu. Kiliziya Gatulika kandi yagize uruhare rukomeye cyane mu bikorwa by'iterambere, harimo uburezi, kubaka amashuri yaba abanza, ayisumbuye, ndetse Kiliziya Gatulika ikaba yaragiye yubaka n'amavuriro hirya no hino mu gihugu, n'ibindi bikorwa bitandukanye birimo gufasha abakene cyangwa se muri rusange abatishoboye. Kiliziya Gatulika rero mu by'ukuri yaje kugira ibibazo bikomeye kimwe n'indi miryango yose, yaba iy'abizera cyangwa se yaba ikora ibikorwa bisanzwe mu buzima bwa buri munsi bwa muntu. Yaje kugira ibibazo bikomeye cyane mu 1994. Kiliziya Gatulika, nk'uko mwese mubizi, wari umuryango wizewe n'abanyarwanda kandi uhuriwemo n'abanyarwanda benshi cyane. Mu mwaka w'1994, ubwo indege y'umukuru w'igihugu yari imaze kuraswa, hatangiye ubwicanyi ndengakamere, ntituribuze kubugarukaho cyane kuko tubuvuga kenshi. Uyu munsi turavuga kuri Kiliziya Gatulika. Mu by'ukuri muri icyo gihe abahigwaga bo mu bwoko bw'Abatutsi bagiye bahungira muri za Kiliziya hirya no hino, ku misozi, mu maparuwasi atandukanye, ariho bizeye amakiriro.
ariko abari bahagurukiye kwica mu byukuri ntabwo bigeze batinya ikitwaga inzu y'Imana, ahubwo bageze naho basanga abantu bahungiye muri kiliziya cyangwa se mu nsengero zitandukanye bajya kwicirayo abantu. Mu byukuri rero kiliziya gatolika ihindura abantu ikoresheje ivanjiri ntagatifu. Ntabwo igira amategeko ahana ngo ajyane abantu mu nkiko, nta nubwo igira igipolisi cyangwa igisirikare ngo abari kikoresha. Ibyo ngibyo bigaragara mu nshingano za leta ibiriho. Nkuko rero abakoze ubwicanyi bari bananiwe bari bananiye mu byukuri inzego z'umutekano cyangwa se zimwe nazo zabyivanzemo, ni nako bari bananiye na kiliziya, niko batari bacyubashye abapadiri, abapasiteri cyangwa n'abandi bayobozi b'amadini. Ni muri urwo rwego rero bamwe mu bicanyi bagiye bajya mu nsengero bakicirayo abantu, ndetse binavugwa ko hari bamwe mu bayobozi b'amadini atandukanye bagiye bivanga muri ubu bwicanyi. Nyamara kandi burya umutima w'umuntu ugengwa na nyirawo, ntawe padiri runaka yari yohereje kujya kwica, gusahura cyangwa kugambanira umuntu. Yewe na ba mufti muri Isilamu, ndatekereza iyo vanjiri yo kohereza abantu kujya kwica abantu itaratanzwe, cyangwa naho yaba yaratanzwe yatangwa n'umuntu ku giti cye, ariko ntago ryari ibwiriza rya kiliziya cyangwa se irindi torero irya ryo ryose cyangwa se idini ya Islam. Ibyo ni ibintu byakozwe n'abantu ku giti cyabo bitewe n'imitima mibi, cyangwa se binatewe rimwe na rimwe n'amabwiriza babaga bahawe n'inzego bwite za leta. Ibi rero byarabaye, byari bibi cyane, byari biteye agahinda, byababaje umuntu wese utari ubishyigikiye harimo na kiliziya gatolika, byababaje amatorero yose abihaye Imana bo mu ngeri zose, byarabababaje kuba hari bamwe mu bakirisitu bishoye muri ubwo bwicanyi, hanyuma bakagira uruhare mu kwica bagenzi babo. Nyamara kandi ibingibi bimaze kurangira ubwo FPR Inkotanyi yari imaze gufata ubutegetsi, mu by'ukuri nayo ubwayo idakwiriye kwirengagiza uruhare yagize muri bino bintu, kubera yuko Abanyarwanda benshi batandukanye mu bice bitandukanye by'u Rwanda bakomeje kuyishinja uruhare yagize mu bwicanyi, aho usanga hari imfubyi n'abapfakazi nabo bavuga bati twiciwe n'ingabo za RPF. Tubibutse kandi ko muri abo bishwe harimo n'abasenyeri ndetse n'abapadiri batari bakeya bishwe n'ingabo za RPF Inkotanyi. Mu by'ukuri Kiliziya Gatolika rero yarababaye nayo, nk'uko n'abandi banyarwanda bose bababaye, kuko yakozwe mu nda mu ngeri zose, haba kubarwaniraga gufata ubutegetsi ndetse n'abari babufite. Ariko ibyo byose si byo tugiye kuvuga muri kano kanya, turigarukira kuri Kiliziya Gatolika. Kiliziya Gatolika rero yaratotejwe mu by'ukuri, yaratotejwe n'andi madini atandukanye yagiye agira ingaruka mu by'ukuri zitari ngombwa. Ariko Kiliziya Gatolika yo navuga ko habayeho akarusho ko kuyitoteza ndetse no kuyisiga icyasha, ku buryo wagira ngo hari icyo yari isanzwe ipfa n'ishyaka rya RPF. Nkuko nabibabwiye, nta na hamwe ushobora gusanga mu mabwiriza ya Kiliziya Gatolika, nta na hamwe ushobora gusanga mu ivanjiri kiliziya yigisha urwango, nta na hamwe ushobora gusanga yigisha ubugome n'ubugambanyi. Icyari cyarakozwe ni ukwigisha abantu urukundo, ariko umutima w'umuntu nk'uko twabivuze ni uwugenga. Kandi padiri cyangwa musenyeri cyangwa pasiteri cyangwa mufti ntafite amaso yo kureba mu mutima w'umuntu ngo amenye ko yahindutse by'ukuri cyangwa atahindutse. Ariko ibi ngibi intambara irangiye, FPR ntiyigeze mu by'ukuri ibitekerezaho, ahubwo mu rwego rwo gushaka gusiga kiliziya icyasha yarayibasiye,
ishinja kugira uruhare muri genocide ngo kubera yuko hari abantu baba barahungiye mu nsengero zayo bakagwamo nyamara kandi mu byukuri ababishe ntago babitumwe na kiliziya ibi ngibi rero byabaye ikibazo gikomeye cyane ku buryo benshi mu bayoboke ba kiliziya gatolika bagiye banayivamo bakayoboka andi madini kubera icyo cyasha ubutegetsi bwa FPR bwakomeza kwisiga ndetse rimwe na rimwe ugasanga abayobozi ba kiliziya gatolika bafite ipfunwe ryo kugaragaza ukuri kw'ibyabaye mu gihugu ibi rero mu byukuri ni ikibazo gikomeye cyatumye hagati ya kiliziya gatolika n'ubutegetsi habamo ikintu cy'urwikekwe ku buryo bahora barebana ijisho navuga ngo si ryiza cyangwa se navuga ngo ni nk'iry'injangwe n'imbeba aho leta ihora ishaka kwereka kiliziya ko ntakikwiriye kuvuga ko ntakikwiriye ko nta busobanuro ifite kuba hari abantu baguye mu nsengero ariko noneho ukavuga uti none se niba ubutegetsi bwa FPR bubaza kiliziya gatolika ngo impamvu abantu baguye mu nsengero iyo kwitari yasobanura abaguye aho yari iyoboye kandi ko byakozwe n'ingabo zayo ibi rero ni ikibazo gikomeye ariko nkuko twavuze tuti ubutegetsi bwa FPR nibashimira mwiriro ubu ngubu turimo dukora iki kiganiro harasa n'ahari ibirori ni byiza kuri kiliziya gatolika kubona Musenyeri Kambanda yahawe ubukaridinali ariko birasa naho ari nk'ibirori muri FPR ndetse na bayishyigikiye ku mbuga nkoranyambaga za Twitter, Facebook n'ibiki byose aho barimo berekana nyine ko ari ishema ku gihugu ko ari ibintu byiza cyane kuba Musenyeri Kambanda yagizwe kardinali nanjye nkaba navuga ngo ni byiza cyane ni byo kwishimirwa kuko ni ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda tubonye umukardinali w'umunyarwanda ariko noneho nkavuga ngo mbese niba byishimiwe niba ari byiza ubundi birahindura iki ku mubano wa kiliziya gatolika n'ubutegetsi bwa FPR buhora bushaka kuyicecekesha buhora bushaka kuyisiga icyasha bwatumye ihinduka nk'ikiragi idashobora kuvuga ibibera mu gihugu kubera ko iyo bashatse kugira icyo bajya kuvuga usanga bababwira bati ni muceceke n'ubundi mu nsengero haguyemo abantu kandi abantu ntago baguye mu nsengero gusa baguye n'ahandi hose babaga bagerageza kwihisha ariko ubutegetsi wewe na FPR usanga icyo cyaha buhora bushaka kukigereka kuri kiliziya gatolika ukagira ngo kiliziya gatolika hari abapolisi cyangwa abasirikare yari ifite bo kurinda izo sengero bashimira mwiriro rero tuvuge ngo mu byukuri yige gushyira mu gaciro amenye neza ko ibyabaye mu gihugu byabaye kubera ko hari abanyarwanda bagize umutima mubi bagira umutima w'ubugome bagira umutima w'ubwicanyi bagira umutima w'ubugizi bwa nabi kandi abo ngabo ntago bari ku ruhande rwa leta gusa ibi ngibi mbivuga kenshi ko na FPR ikwiriye kubimenya neza ko abisha abanyarwanda ntago bari ku ruhande rwa leta gusa no ku ruhande rwa RPF hari abasirikare bayo benshi bagize uruhare mu bwicanyi nubwo ihora ishaka kubigereka ku bandi yitwaje ko yo yatsinze urugamba nizere rero ko FPR hari ibyikwiriye guhindura mu mitekerereze yayo ikamenya ko ibibazo byabaye ku Rwanda ari ibibazo by'abanyarwanda atari kiliziya gatolika yabiteje atari isilamu yabiteje atari amatoro y'abapantekote yabiteje byatewe n'imbaraga mbi navuga zari zinjiye mu bantu batangira kwica abandi banyarwanda ibyo rero kuba bashimira mwiriro mukazamubona habaye akantu keza mugahaguruka mukabyina muti ni ishema ku gihugu cy'u Rwanda cyangwa mugashaka kwerekana ko ari mwe mwabigize mu ruhare ngo kubera yuko Perezida Kagame yasuye papa kandi mwarangiza mukagaruka gutoteza abapadiri n'abasenyeri ba kiliziya gatolika mushaka kwerekana ko ari bo bagize uruhare ku bantu bapfiriye mu kiliziya ntabwo ari byo kuko kiliziya gatolika nta bapolisi cyangwa abasirikare yari ifite uvuga ngo ubundi leta niba ifite inshingano ya mbere yo kurinda umutekano w'abaturage n'abandi banyarwanda bakabigiramo uruhare ariko
umuntu wa mbere ufite iyo nshingano ni leta ni igisirikare ni igipolisi nibo bagomba gucunga umutekano naho kubigereka kuri kiriziya ya gatolika no gukomeza kwitoteza ntabwo ari byo hanyuma rero umunyarwanda yaravuze ngo iyo wanze umuntu umwangana n'ibye byose niba muwa mubona iryo shema kiriziya ya gatolika irikwiye nimwige kuyihishema nk'abantu bakoze umurimo ukomeye mu Rwanda muzi yuko benshi muri mwebwe mwize mu maseminari ya Kiliziya Gatolika mwize mu mashuri abanza ya Kiliziya Gatolika amavuriro menshi ya Kiliziya Gatolika ibikorwa byinshi bitandukanye abakene benshi bafashwe na Kiliziya Gatolika ariko guyihoza ku nkeke no kwitoteza ntabwo ari byo hanyuma rero nkuko nabibabwiye hano ku rubuga biza tubireba tugaceceka iyo dukomye urusyo dukoma n'ingasire ndagira ngo mbonereho kunenga no kugaya bamwe mu banyarwanda baba hanze y'u Rwanda batavuga rumwe n'ubutegetsi nabonye bafashe iki gikorwa papa yakoze cyo kugira kambanda umukardinali musenyeri kambanda umukardinali bakagihindura ikintu cya politike ku buryo hari hagaragaramo n'amagambo y'inzangano nkaho nabonye hari abavuze ngo nubwa mbere mu mateka y'isi inyeshyamba ibaye cardinal ibi bintu rero mu byukuri ni ibintu by'amagambo y'urukoza soni ku banyarwanda kuko nkuko mubyibuka mu minsi mike yishize twari turimo twamagana ibikorwa bibisha bya leta byo kugenda ku banyarwanda kuba hari umunyarwanda ugize ikintu kiza ageraho ugasanga baramugendaho baramurwanya ubwo twari turimo tuvuga ku kibazo cy'umukobwa witwa Laure Uwase wari watorewe kujya muri komisiyo y'impuguke zizafasha inteko ishinga amategeko y'Ububiligi kwiga ku kibazo cy'ubukoloni Ububiligi bwakoreye mu karere k'ibiyaga bigari hanyuma leta y'u Rwanda yifashisha inteko ishinga amategeko ndetse n'ibinyamakuru byayo bakamuhagurukira bakagerageza kumuharabika no kumusebya bagamije kumukura muri iyo komisiyo ibyo bintu twarabyamaganye cyane kandi mu byukuri tubyamagana kubera yuko biba bigaragara yuko ari ibintu bishingiye ku ishyari n'urwango gusa ni nako rero twamagana n'aba bose baba bakoze ikintu nk'iki ngiki kuko kuba papa yaragize musenyeri kambanda umukardinali ntekereza yuko ntacyo bihindura ku mibereho isanzwe ya kambanda kandi n'ubusanzwe kambanda ntabwo yarasanzwe musenyeri kambanda ntabwo yarasanzwe ari umuntu woroshye muri kiriziya gatolika ku buryo ntekereza yuko umuntu akwiriye kubirebera mu isura ya politike gusa kuwo muntu wagiyeho wenda ari umuntu wo mu bwoko badahuje uwo muntu wagizwe kardinali ari umuntu wenda wakuriye mu buhungiro hanze y'u Rwanda noneho aho kugira ngo wishimire icyo kintu cyiza cyabaye ku munyarwanda ahubwo ukabizanamo politiki ushaka kugaragaza urwango ntaho rero byo bitaniye na biriya leta iba yakoze ibyo kurwanya umuntu nka Laure Uwase cyangwa kuri ihagurukira bari abasore ndibuka abasore bo muri Jambo News bigeze gushaka kwiyamamariza kuba abadepite mu gihugu cy'Ububiligi leta ikabiruka nkaho ntaho bitaniye n'ibi ngibi byaba ngaba bahagurutse bati n'ubwa mbere mu mateka y'isi papa agize umuntu w'inyeshyamba umukardinali ni ibintu by'urukoza soni bikwiriye kwamaganwa haba ibikorwa na leta haba ibikorwa n'abantu bari hanze y'u Rwanda ibi bintu byose bishingiye ku rwango n'inzika n'iki ntago bikwiriye gushyigikirwa kuba musenyeri kambanda agizwe kardinali birumvikana afite ibyo azakorana na leta afite ibyo azakorana na kiriziya gatolika kuko nubundi mu mateka y'isi kuva kiriziya gatolika yabaho itari yanagera no mu Rwanda muri leta zose kiriziya gatolika yagiye ikorana na za leta ziriho mu bikorwa by'amajyambere mu bikorwa byo kujijura abaturage mu bikorwa by'ubuterankunga butandukanye kiriziya gatolika yagiye ikorana na za leta niyo na FPR yazavaho n'ikindi gihe kiriziya abazaba yiwe icyo gihe bizaba biri ngombwa ko bakorana na leta musenyeri kambanda rero nakorana na FPR agakorana nayo ibikorwa byiza bitarimo kugambanira no kwica abanyarwanda nge numva ntacyo byaba bitwaye
ariko ibyo guhita abantu bashaka kwamagana icyuko yagizwe kardinali bashingiye ko yakuriye mu buhungiro bashingiye ko badahuje ubwoko jyewe mu by'ukuri mbibona nk'ibintu by'inzangano n'amashyari akomeje kwirukanka mu mitima y'abanyarwanda ibyo rero dukwiriye kubyamagana nk'abanyarwanda twavuze ko amabi yose abera mu muryango nyarwanda tugomba kuyamagana nta kintu turebyeho tutitaye kuyakora cyangwa se uyakora twizere rero ko musenyeri cyangwa se kardinali Kambanda azakora inshingano ze nziza azaharanira ko kiliziya isubirana isura yayo kandi azahagarara mu murongo wo gukebura iteka ryose umunyarwanda yaba umunyarwanda usanzwe cyangwa bwa ubutegetsi uzaburi hagaze mu murongo mubi ushyira abanyarwanda mu kaga nicyo ngicyo abanyarwanda bamutegerejeho ariko ibyo kumwamagana cyangwa se ibyo gushaka kurwanya ko yagizwe kardinali simbo n'impamvu yacyo kuko nta nicyo abantu baba babihinduraho usibye gusa kuba bafite umutima utari mwiza twifurize rero musenyeri Kambanda icyo gikorwa cyiza cyabaye cyo kumuzamura mu ntera tunizera yuko azagerageza gushyira imivugururire muri kiliziya gatolika mu by'ukuri kuko nubundi muri urwo rwego rwo gucecekesha cyangwa se gushaka gufata kiliziya mpiri bigaragara ko nubundi hari bamwe mu bapadiri ndetse n'abasenyeri bahindutse ibikoresho bya leta kandi ibyo ngibyo ari byo leta nubundi rega ko hari abasenyeri bamwe na bamwe bakoranaga na leta yatsinzwe tumusabe rero mu by'ukuri azagerageze guhindura imikorere ya kiliziya gatolika mu Rwanda yiga ndetse akanigisha bagenzi be kwamagana ikibi cyari cyo cyose cyaba igikorwa n'abaturage basanzwe cyangwa kigakorwa n'abayobozi kuko nubundi muri uko kutabyamagana no kubirebera ariho haturutse ayo mahano yose akomeza kugerekwa kuri kiliziya nshuti muteze amatwi tubibutse rero ko ikiganiro nibiza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigizwaho nanjye Jean Pomsene mpora musanga nkuko twabibabwiye rero uyu munsi turaganira ku ngingo ebyiri gusa ingingo ya kabiri tugiye kuganiraho ni ingingo igendanye n'urubanza rwa Paul Rusesabagina abenshi muri mwebwe mwibuka ko yashimutiwe mu mujyi wa Dubai hanyuma akajyanwa mu Rwanda akaza kwisanga nyine ari i Kigali urubanza rwe rero rurakomeje rurimo amayobera menshi ariko reka dutegereze ubwo nubundi byose biri mu biganza by'ubutegetsi uyobowe na RPF hanyuma rero icyo twenda kubivugaho nuko mu byagaragaye mu kinyamakuru igihe uyu munsi Paul Rusesabagina yanarezwemo icyaha cyo gushora abana mu gisirikare abana batagejeje ku myaka 18 nubwo rero umuntu yaba yatsinze intambara ariko hari ibintu bimwe na bimwe abakwiriye kugenda zirikana ku buryo atabirenganyiriza abandi icya mbere nuko FPL usanga buri gihe yikoma abantu batavuga rumwe nayo igashaka kubasiga ibyaha rimwe na rimwe ikabita abateroriste ubundi ikabita abanzi b'igihugu kandi izi neza nayo ko yabaye hanze imyaka myinshi ndetse ikageza ubwo ishora intambara mu gihugu ariko sicyo twenda kuvugaho turinda kuvuga ku kintu kigendanye no kwinjiza abana mu gisirikare banyarwanda kazi inshuti muteze amatwi iyo tuvuga ibi ngibi tubivugira yuko mu by'ukuri ubutegetsi bwa RPF bugerageza kubeshya no kujijisha cyane cyane urubyiruko rukiri rutoya igishaka kwiyerekana nkaho ari umutagatifu kandi byahe byo kajya irarega Paul Rusesabagina kuba yarinjije abana batagejeje ku myaka 18 mu gisirikare mu by'ukuri koko iki iyo cyabayeho kuko aracyakiburana ubwo sinzi niba kizamuhama cyangwa kitazamuhama ariko icyo nzi cyo nuko ku isi hose kwinjiza umwana utagejeje ku myaka 18 mu gisirikare ni cyaha ndetse gihanwa n'amategeko mpuzamahanga ariko kandi ntabwo iki cyaha Paul Rusesabagina yakagombye kukirerwa n'ubutegetsi bwa RPF kubera yuko nta mutwe n'umwe uzwi mu karere k'ibiyaga bigari wakoresheje abana bakiri impinja bakiri ibitambambuga mu gisirikare nka RPF inkotanyi
abana benshi cyane bagiye mu gisirikare cya PF bafite imyaka 11 12 kugeza nubwo bamwe intambara yarangiye aribwo bagitangira kugira imyaka 18 ariko nkuko benshi mubyibuka ndagira ngo twibukiranye ko ibutare hahoze hari ikigo kitwaga ESO cyahoze ari ikigo cya gisirikare. Intambara irangiye rero habayeho igikorwa cyo gusubiza mu buzima busanzwe abana batari bageza ku myaka 18 bari bari mu gisirikare. Iki kigo cya ESO muri 1995 cyabaruye abana bagera ku 47,000 bari bari mu gisirikare cya RPF batari bageza ku myaka 18 udashyizemo abayujuje bakirimo. Ni ukuvuga ngo abo 47,000 n'abarangije intambara yo muri 1994 batari bagira imyaka 18 kuko abari bamaze kugira 18 bo barakomeje ariko nabo bari benshi cyane bari bakirimo. Ku buryo umuntu yarebaga abana bagenda mu nzira, ni ukuvuga intambara irangiye, warebaga abana bagenda mu nzira, umwana atwaye imbunda ku rutugu iri kugenda ikora hasi ayikurubana, ukibaza ngo umuntu wakoze ibi bintu ninde muntu watinyutse gukora ibintu nk'ibi byo gufata abana b'ibitambambuga akabashyira mu gisirikare. Icyo gihe rero habayeho gahunda yo kubahuriza mu kigo cya ESO i Butare kugira ngo abari batararangiza kwiga amashuri abanza bayige bayarangize cyangwa se ababasha kujya mu yisumbuye bazabashe kuyajyamo. Ariko 47,000 by'abana bitwaga kadogo byahuriye muri icyo kigo cya ESO kitari kitwa ESO muri icyo gihe ahubwo cyari cyarahinduwe Kadogo School. Ibi rero mu by'ukuri byari urukoza soni cyane ariko burya iyo umuntu yatsinze intambara usanga ibyaha byose abyigizeho umwere ahubwo ashaka kubihirikira ku bandi. Abo bana abenshi bagize ihahamuka barwara ibisazi, hari benshi bagiye basara kubera ibintu baboneye ku rugamba, impfu z'abantu, abandi bagiye basara kubera ibibunda bikomeye byagiye bibaturikira mu matwi, abandi bagiye bagira ihahamuka ugasanga nyine umwana ntabwo agitekereza neza nk'umuntu muzima, abandi ndetse bibaviramo kwanga ubuzima rwose ukabona nta kintu na kimwe ashaka gukora, ntashaka gusubira mu ishuri, ntashaka kongera gusubira mu muryango. Mbega benshi cyane muri abo bana ubuzima bwabo bwabaye bubi bwarangiritse. Ariko ikintu gitangaje ni ukubona uyu munsi ubutegetsi bwa RPF bushobora kurega Paul Rusesabagina ko yakoze ngo icyaha gikomeye cyo kwinjiza abana mu gisirikare. Nge ndabyemera niba ari byo koko byarabaye, kuko nge ntabyo nzi. Niba ari byo koko byarabaye cyaba ari icyaha gikomeye kuko ni uguhohotera uburenganzira bw'umwana. Ariko ibyo nge ntabyo nzi kuko sinzi niba Paul Rusesabagina koko ibyo yarabikoze. Ubwo rero ntabwo najya kubimugerekaho, buriya ahari wenda niba mu Rwanda haba ubutabera nyabutabera azabiburanishwa, hanyuma nibimuhama abihanirwe, nibitamuhama abumwere. Ariko mu by'ukuri ntekereza yuko RPF mbere yuko ijya kurega Rusesabagina iki cyaha yakagombye kwibaza ngo nta n'isoni mfite z'uko mu kigo cya ESO nari mfitemo abana 47,000 batari bageza ku myaka 18 mu gisirikare, nabujije uburenganzira bwabo. Imiryango yabo se yafashijwe iki? Imiryango yabo bana bari baravanywe mu mashuri bakajyanwa mu gisirikare yafashijwe iki? Ubusa abo bana uyu munsi bariho bate? Kwa benshi batabashije gukomeza amashuri kubera ko bumvaga baratakaje icyizere cy'ubuzima, FPR bafashe iki? Ko ari busanga ari abakarasi mu mujyi wa Kigali, ko bamwe bahindutse abajura kubera ko bumva nta kindi bashoboye gukora, FPR ibafashe iki? Nge rero simvuze ngo niba Rusesabagina yarabikoze ntabiburanishwe, oya, niba yarabikoze ariko njyewe icyo nzi cyo ntabwo ndi bubimushinje muri kino kiganiro kuko ntabyo nzi. Ariko niba koko yarabikoze yabiburanishwe, ariko se aba bacamanza FPR zanira ibi byaha ngo babiburanisha abantu bajya bayibaza kuki badahindukira ngo bavuge batari koko atari ubwa mbere mu Rwanda humvikanye abantu bateye u Rwanda, ko atari ubwa mbere humvikanye abantu barwanyije igihugu, nta abandi bantu bakoze ibi byaha byo gushora abana mu gisirikare barabibajijwe? Ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo cy'abanyarwanda cyo gushyira mu gaciro. Ntabwo mu by'ukuri navuga ngo
nta nyange yirabura ibaho nta nyange yirabura ibaho ubwo iyo yirabuye iba yabaye igikona cyangwa se igisiga kimwe cyakagoma ariko nta nyange yirabura ibaho rero nta muntu wavuga ngo ni umukiranutsi kandi nawe afite ibyo aregwa afite ibyazwiho ufasha abana ubashora mu gisirikare ubabuza uburenganzira bwabo bamara imyaka ine ku rugamba bamwe bahatakariza ubuzima abandi bahatakariza icyizere cy'ubuzima amashuri arahagarara imiryango yabo abana bayipfira ubusa nta nyiturano bigeze bahabwa ariko uyu munsi ni wowe wigize inyange ku karubanda wowe ubaye mwiza cyane ubaye umwere wowe ukoresha wakoresheje abasirikare bakuru gusa n'abana wakoresheje ibyo rero bikabeshywa urubyiruko ruriho uyu munsi rurubyiruka uyu munsi bo bakumva yuko FPR ibintu irimo iburanisha Rusesa bagina yo idashobora kubikora cyangwa itigeze bikora ibi bintu tuba tubivugira kugira ngo abanyarwanda bige gushyira mu gaciro abasirikare b'u Rwanda cyane cyane abahoze mu nkota iyo mubona umuntu ari gucyaha nk'iki ngiki ngo yajyanye abana mu gisirikare ntago mwebwe mwibuka abana mwari muri kumwe nabo nshuti muduteze amatwi iby'u Rwanda nta wabivuga bwakwira bugacya ariko ikibazo cy'abanyarwanda kugira ngo kizakemuke birasaba gushyira mu gaciro no gutekereza ko ikikubabaza nicyo kibabaza mugenzi wawe ikizo uharanira kugeraho nicyo mugenzi wawe uharanira kugeraho noneho tukavuga tutireka dusangira ibyiza by'igihugu kandi tubicishije mu bwumvikane twirinda icyatuma habaho izo ntambara no gushyamirana kose kuko ari byo bikoresha abo bantu bose amakosa ntabwo rero RPF ari inyange n'undi wese uzabikora ntabwo azaba ari inyange ariko reka dushyire mu gaciro twige ko abantu kuko ntekereza yuko nutahanwa n'amategeko yanditse mu bitabo yahanwa n'umutima we cyangwa akazahanwa ikindi gihe nshuti mwari muteze amatwi dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi turabashimiye dutega amatwi tubasabe kandi mu by'ukuri mukomeze kuduha ibitekerezo byanyu mukomeze kutwandikira kuri email yacu morane@gmail tubasabe mukomeze mutugaragarize ko ibiganiro tubategurira bibanyura cyangwa se bitabanyuze tubasabe kandi mukomeze mukore subscribe cyangwa se sabone kuri channel yacu ya YouTube kugira ngo dukomeze twagure umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro kwirinda kuba bashimira mwiriro ndetse tunirinda gukubitira abandi ibyaha natwe twahoze dukora cyangwa se dushobora gukora n'uyu munsi murakoze cyane rero mwari kumwe nange Jeanne Bomsene muramusanga ikiganiro nibiza tubireba tugaceceka nakagaruka naho utaha mugire amahoro